Maze kurambirwa se, wagira ngo nzabigenze gute njyewe? Imyaka tumaranye pe, nta n'akana. Ese ubundi ko mba numva buri gihe unsiganya umbwira ngo imyaka, utekereza gute ko ikibazo atari wowe ugifite? Nabyemeza neza ko ari wowe. Yewe, ubwo ufite umwana hanze nyine. Umva kandi byose utangira kuvuga, uko byagenda kose ni wowe gusa. Ari imyaka tumaranye n'iyo ufite wowe, waba warabuze n'ahantu ukubagana. Ntaho, njyewe ndiyizeye, ndiyizeye ko ari ntaho. Gusa nyine ntabwo bivuze yuko naba nyine yaba ari njyewe ufite ikibazo. Ndabyemeza neza, nubwo ntari Imana, ndemeza neza ko ikibazo ari wowe. Ariko ubinyemeza? Kandi wiguma kumpakanira. Ubinyemeza gute? Nibyo. Ubwo nyine wowe uramufite umwana, urumva? Waramubonye se? Wowe uramufite uko byagenda kose. Wamubonye hehe se? Ntuse ko numva uri kunshinja ngo ni njyewe, ni njyewe, gute utakumva ko yaba ari wowe? Kubera rero mpora mbigutoteza, agahinda kakujemo ari wowe kenshi, ni wowe ushaka kukandusha, kandi ninjye ubabaye kukurusha. Ubabaye kundusha? Reba kubera urutoto rwawe ukuntu usigaye ngana. Ungana iki se? Hari ibyo kurya wabuze? Hari umunsi utarya? Hari umunsi utantuma ikintu ukeneye ngo nkikuzanire? Ahubwo uba ushaka amahane n'itiku byinshi. Kandi kankubwire, ndanakwiyamye, mubwize n'ukuri, ndakwiyamye pe. Dore nanjye ubwanjye nsigaye mpora nigunze kubera agahinda. Aho ndi hose mba ndi njyenyine, nicaye njyenyine, nta bantu nshaka kuganira nabo kubera icyo kibazo nzi mfite mu rugo iwanjye. Arangiza akaza ashaka kundeba mu bwonko bw'ishuri. Sha, ahubwo ubu ngubu gahunda ukuntu zimeze, urabyumva? Gahunda ukuntu zimeze, urandeba iki ubu nonaha? Wandetse, uranshaka Ubu he? nonaha ubu tuvugane. Uranshaka he? Wagiye umpa amahoro? Kagerageza nanakumwenyurire. Wagiye umpa amahoro ra? Amahoro ubu warayampaye njyewe. Ese ubundi ugira ngo ni njye Mana itanga? Ni njyewe Mana itanga? Eh? Sha, yewe. Ngaho basi uzagende wo mubyara ahandi. Wa mugore, urakasamutwe. Njyewe ndavuze ngo umunsi ntundajya mu rugo, kandi ndi sérieux. Ndarara hehe? Urashaka aho ujya? Eh. Urashaka aho ujya, nanjye nsigara iwanjye numva n'abatuje. Hano iwawe ukandagiza we. None ntabwo ari ahantu? Nkubwiye ko ntaho najya icyo. Uragenda. Ngicyo urakizi neza ko- Uragenda uze kumbabarira. Urakizi neza ko hano ndi nk'ikiziriko. Kiracika umunsi, kiracika. Ndabikubwiye kandi umunsi kiracika. Ndi nk'ikiziriko hano. Kandi kiri bucike uyu munsi. Mana yanjye, ngiye narumiwe pe, narumiwe. Iyi si niba ari iy'abagabo gusa, niba ari iy'iki, njye simbizi. Nicecekera, urabizi ko ntajya ngira amagambo menshi, ariko uyu munsi noneho nibwo ngiye kukwereka ko narakaye kandi bitarigeze bimbaho. Uyu munsi wari None nsanzwe mbizi ko uba warakaye. Nubwo ntari Imana, ndemeza neza yuko ari wowe ikibazo, ni wowe. Ariko winyemeza ute? Ndi weguma kumpakanira. Ubu ngubu tuvugana none, kanze nkwereke ibyo navugaga. Ese kunyereka iki? Kanze nkwereke wowe. Ni kunyereka ikira? Yewe, ntaribonye cyo kora pe. Tugiye kunyereka, nyereka turebe. Mwaribonye cyo kora ye, aza kuba nkubonye ibyawe. Abantu mwiga mutesha umutwe umuntu nta kumuha amahoro. Nanjye ndabirambiwe aho bigeze pe. Yaba Imana yari igize icyo inkorera basi. Bikankuraho iki gisuzuguro mba mfite. Mwana yanjye, ibigeragezo biragoye kandi sinzi uko nzakikuramo. Uri kwitunganya ngo ntacyo ndi bukore, urebe ko Biriya se ntacyo ni ibiki? Urebe ko Biriya ni ntacyo ibiki utangiye ukiri wawe. Oya, ni Ariko si uyu munsi noneho byakugendekeye nakanarakaye. Umuntu aranjyana hehe? Genda. Umugabo koko, nk'ubu koko njyembaho. Taka igihe wampereye, erega nta n'isoni. He, njyewe igihe nakwingingiye nkubwira ntubu. Wambabariye kuko nk'ubu uranyumva, njyana hehe? Urajya hehe? Hagarara nkubwire, hagarara nkubwire. Wambabarira rwose. Nkubabarira iki? Ariko nkubabarira iki? Nkubabarira iki? Oya, oya, nararambiwe. Urabizi Imyaka ni ndagukunda. myinshi. N'ukuri ndagukunda. Oya, uzagenda. Uyu mugabo koko, Mana. Genda, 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 genda. Mbabarira, mbabarira n'ukuri. Ndashakira iki ku muryango? Wambabarira koko. Kuyu muntu noneho mbwira ku muryango. Mbabarira. Genda, genda, nadesize, nadesize, gahunda ni iyo ngiyo. Ahubwo genda, n'uwo nari natumijeho ugiye kugusimbura ugashobora kuba ari mu nzira agiye kuhagera. Genda, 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 nta soni. Igihe nakubwiriye wowe ngo tujye kwa muganga ukanga, cyangwa wagira ngo ndi gukina nawe. Nta soni ufite wowe. Ntabwo umugore yaranzengereje. Genda. Wowe nta gahunda nawe. Nta gahunda dufitanye nawe. Nta gahunda dufitanye nawe. Wambabariye koko. Urumva? Ntugume kumva kuri rugi. Nsigaye nshyiriyemo n'utwanjye twose. Ni karibu. Meze ute? Ni sawa. Eh, ko ntabamenye? Muraza kumenya, niwe mukozi bazanye hano. Ntabwo ari umukozi. Ni umugore hano muri uru rugo. Reka, umugore arahari se nyine? Uza se. None se bite ko mbona unjira mu cyumba? Mu cyumba? Ikihe cyumba? Hariya ni mu cyumba cyanjye ariko. Reka. Wowe ahubwo urinde ko ntakumenya. Kwimugorera. Ah, urabuza umva. kujya mu cyumba cyanjye gute? Attention, tutazatwara. Kuva ryari uri hano? Ni karibu wicare, apana kunyinjira mu cyumba. Kuva ryari uri hano se? Njyewe ndi umugore. Wajye ahubwo se uri iki? Nsobanurire rega. Njye ntabwo nigeze My nkumenya. goodness, ngo uri umugore hano? Yes. Urambujije mbese kwinjira mu cyumba iwanjye? Ni iwanjye, ntabwo wowe nkuzi. Witwa gute? Urinde? I'm Loveness. Bwoko ki nyine? Niba utanzi neza, ni Loveness umwe, Loveness ujya Wo wumva. kwande? Wo kwande? Sobanurira nyine muri Loveness. Ubundi se mbere na mbere wowe uri hano urimo urahakora akazi, urimo urahakora iki, eh? Nakubwiye ngo Naragiye ahita azana umukozi ungana Ah, nkawe. okay, niba waragiye rero, njyewe noneho ndurimo naraje ngo umugore hano. Ushaka Umeze kumenya? neza, yego rwose ndabona umeze neza pe. Yes. Eh? None? Ariko rero mbere y'ibyo byose ugomba kundeka nkajya mu cyumba cyanjye. No. Ntabwo byakunda. Kuba ufite agasuzuguro we, hajya ngo uri umugore hano? Yes. Eh? Uri umugore hano? Hmm? Uje guhangana nanjye? Uri umugore ngo hano? Ufite iki kikuzanye? Urambisa nigere mu cyumba cyanjye? Urambise cyangwa ntabwo mbese? Urinjira mu cyumba cyawe, uri umukozi, baraje chéri yazanye umukozi sinabimenya. Ni bite? Icare, icare hariya. Umukorera aho washinze yewe uyu mugore ishyano bazanye hano kuko ni bwoko. Ahubwo ugende nshinze kamwe. Aranyerera gute? Yewe, biri kubera mu rugo rwanjye ni ibiki? Abantu Wowe. bitwa byabo. Ngo ninde wazanye hano? Ninde ngo wazanye hano? Wowe Ninde uzanye. wazanye Sobanurire nshinze. Uje hano. Bakubita. Uje hano ute? Umugore. Ugarutse hano ute? Wowe tuzi umbwire. Nagukubita Tuzi umbwire. zikakumira. Ugarutse hano gute? Sigaho nawe chérie, sigaho. Ngo Ibi ni iki? ngo ndi. Umugore ngiye Ibi kumwica. ni iki ako? Umugore ndamwica. Wow. Umva, kwiyamye. Nyumvira rero. Kwiyamye. Ese ntiyashinze burya ngo ni wa Dore ni mugore wa wundi nakubwiraga wa mbere. Uri kuza. Ni uyu nguyu. Soni chérie, bite se? Wiriwe? Wandeka. Guhitana. Wandeka. Cyangwa se ushaka nkubita? Ahubwo reka nisekere chérie. Murekura. Tumuseke. Murekura. Tumuseke. Nkubita. Ngandekura, ndekura. Tumuseke. Ndekura. Sigaho se nawe. Mubona we. Musigeho mwese, sigeho mwese. Urambona igisobanuro. Yambaye n'ingofero yanjye. Ntabwo. Si ko ukiri ishyano uwakeye kutagiraga amahane nkayo. Mbega umugore kabishwe! Uriya ni umugore we. Umugore wanjye rwose. Urimo uraseka nasi. Cyane. Urimo uraseka. Ndaseka cyane rwose. Ntabwo. Uyu ni uwanjye. Ngaho ndekura. Nta burakari mfite. Muvane, muvane yanjye. Genda, genda, sohoka hanze. Aho ndi. Sohoka hanze. Ariko urabizi. Sohoka. Banza nyenyere. Sohoka. Tubonane sha, uranza gusohoka njyanza. Bo, sasa rero mva madamu. Ntakoreho naza ku Ukuntu gahunda zigiye kugenda, musijye muticara. Ariko noneho ndabikizwa n'iki ibi bibazo? Mva utuze. Nanjye ndasimba. Mu gahunda ukuntu zimeze. Nta soni. Ndabona uyu mugore kureka urugo byaraye. Nta soni. Haguruka kw'imbere. Urabona njya intebe. Usanga niwo munteje. Muhagurukira ku ntebe. Mvaho, genda. Kagarukanye imbaraga Ntabwo nyinshi. njya. Kugarukanye imbaraga nyinshi. Ni wowe unyoneje uno mugore. Muguteza ibiki? Muguteza ibiki? Mvaho, mva hejuru, mva hejuru. Mureke twumvikane, mureke Mva hejuru. twumvikane. Nkubita sura. Urumva nakugwa. Mureke twumvikane. Mvaho. Mureke twumvikane ariko. Mwumvikane iki? Ashaka Mureke iki? twumvikane. Noneho mbwira. Mumbabarire. Mbwira. Cyanteza ibibazo mu rugo. Mbwira. Cyanteza leta. Mbwira nyine tubigenze gutya. Mumbabarire. Mbwira. Mumbabarire. Tubigenze gutya. Izi gahunda iriho. Njyewe mbabwiye ko noneho niba ari ishyano waje gushyira hano. Kamubwire. Ntabwo nabyumva, rirasohoka. Kamubwire ukuntu gahunda zimeze, urabyumva? Nta soni. Niba wumva udashaka kuva hano, gahunda igiye kubaho. Amubona. Ngiye kubareka. Utureka, utureka. Umva. Iki? Mumbabarire, mumfashe, ntabwo ushaka kuva muri uru rugo. Ntaho, ntaho mva. No, ntacyo mbwira. Ntabwo ubyemera. Ntacyo uri bumbwire. Umva mbanze nkubwire. Arankubise. Ndagukubise. Ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe. Umudamu. Ntabwo ari wowe. Mudamu, urareba wankubita ukankubitana na chéri wanjye. Ngo nande, ngo nande wongeye Umugore. ubwo bugoryi bwanyu, nta soni. Umugore. Mvaho. Ndamuhitana. Ni mu Rwanda. Nindakara birahita biba bibi. Nta n'isoni. Ndakare. Rakara. N'ijambo nari ngiye kukubwira ntarivuze. Ngaho vugishwa twumve. Ngiye kukubwira ijambo. Rimeze gutya. Kandi ugomba kuryemera. Nta soni. Nawe ugomba kubyemera, ariko uyu ni iminsi mike tugiye kuba tumuhaye. Meze ite? Iyo minsi imeze gute? Ni ukuvuga ngo iyi nzu yanjye nawe ifite ibyumba bibiri. Ibyumba. Umwe azajya muri kimwe n'undi ajya arara mu kindi. Rere. Ariko amezi uzahaba ni 4. Hey. 4. Ye. Wagarutse se wivujuze byibura Baje kubyara. kugira gute uvuze? Azamara amezi 4, reka Ntabwo ariyo bishoboka. tumuha. Ntabwo bibaho. Reka tumuhe. Wowe urabyanga, uri nka Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo waba. Ako wande kwe nka kwe. Twabanye, twabanye. Wande kwe nka kwe. Kandi Wande kwe nka kwe. mukundwa, Wande. mbabarira unyumve. Ntabwo Wande. urabizi, ariko ntuze kunkuraho inshinge nshinze hano mu rugo. Mbabarira unyumve. Ngwishinze uri Wowe- kwanga. wowe ntacyo uri bukore. Mwanja mugira ngo ni impyisi. Mwashami ariko wande kwe. Murekure. Duha akabuga gato nkwereke. Wambabariye ko wanyumviraga. Duha akabuga gatoya nkwereke uko nkugenza. Abadamu noneho. Ngo uvuze ngo iki? Ngo bijye kugenda gute? Abakizwa n'iki? Ngo bijye kugenda gute? Uradukizwa n'iki? Uranyumva? Ehe. Uyu niwe mugore nsigaye mfite, nsigaye numvikana nawe. Mama Urabyumva we. neza. Murumvikana mbese. Niwe tugiye kubana, ariko turabanza twumvikane neza gahunda. z'uburyo ugomba kuba aha ngaha mu minsi mike. Condition, hey, ni condition. Ariko uravuga ngo ajye aze kuba hano, urebe umuriro usanze hano. Ko nawe Urabona aho ko nawe azajya kangahe? Oya, mushobora No, kuzumvikana. urabona azahise akanga. Mushobora kuzumvikana, buriya afite akababaro Cyakoza kenshi. niba ushaka ko urugo rwawe uzasanga rwahiye, umuharekere nta No, kibazo. umva. Oya, umva, mwihangane. Witwara nabi, tuhatwika. Mumbabarire. Tuhatwika. Ngaho Mumbabarire. nta Ndabasaba. kibazo. Ariko nanjye mumpa Reba amahoro. icyumba hariya ni Nanjye mu mwampaye byombo, amahoro ni mu ki? koko. Abandi Ese ubu muragira ngo mushyire. nzabigenze nijye? Ntabwo mu cyumba cyawe. Nzabana namwe mushaka kumpitana, cyangwa nzigendere Bashaka hakiri kare? kuguhitana, byose ntabwo ari wowe. Nzigendere hakiri kare. Mwatinze. Byose ntabwo ari wowe. Ariko Watinze. umugore wa kabiri niwe tugomba kuguma tubana. Ngwe Eh. ngo iki? Nta n'indi gahunda ihari. Ni wowe. Wowe ni muri kiriya cyumba uzajya urara kiriya. Mbese. Uyu nawe tuzajya turaranamo hariya. Mu cyumba cyanjye? Cyawe ni iki? Kiriya cyumba ngwiki? Ese noneho Ndakubwiye ngo wabaye uri kumva neza? Usigaye warariye amavubi. Ntabwo ashobora kunjyana Ibyo mu umugabo cyumba wanjye yavuze wabyumvise? Chéri, musobanurire. Ibyo umugabo wanjye yavuze wabyumvise? Nutajya muri kiriya cyumba, uhita usohoka ugende cyangwa nkwereke. Wumva ko akwemereye, arakwemereye, Anyemereye. arakwemereye, arakwemereye. Kandi mugabanye urusaku. Njyewe urabizi ko Hano ntabwo gukubita ukubita, sibyo? Ntabwo ari Urabizi ko ntabwo ukubita. Ni Ntabwo umuntu, ntabwo ntabwo ari- nakongera kugukunda utabona ngufata gutya. Chéri wanjye n'uyu chéri, ariko se baranyishe none uri mu Ubundi ndumva. Aricana, aricana none, aricana. Nta muntu uri bwongere kurwana, nta muntu icyumba cyawe uraza aho kiri, icyumba cyawe uzi icyo naguhaye wakibonye. Ibintu bimeze nk'ibishusho. Icyumba cyawe naguhaye Wowe wakibonye. ntabwo ushaka kwica abantu. Reka nyine mbere. Naguhaye wakibonye. Reka nyine nkwereke ukuntu tugiye kubyanzura, sibyo? Mujye kubyanzura mute? Nyine nkwereke ukuntu tugiye kubyanzura. Mujye kubyanzura mute? Finarama, ndakora kubwira Si ukuntu ibi tugiye ngibi kubyanzura. uzajya, si ibi uzajya, jyana, jyana. Erega nawe ntabwo yoroshye, ari wowe, ari we, ntimworoshye. Akira, jya mu Hariya. cyumba, jya mu cyumba aha niho uzajya urara. Ntugereye. Aha niho uzajya urara ugeze amahirwe, nta soni. Chéri, mukingirane, mukingirane. Kabakingirane. Ntagenda. Kwahari. Agumemo, nitukujyana iwe uzajya tuguhuzanira uturyo, turebe ko wazana amaguzi. Turakugirira ikigongwe utabura aho uzajya urara warangiza. Ureba ibintu byose. Kumayo. Ni wowe ubiteye byose. Chéri, mbabarira, nari narabikubwiye na mbere y'igihe ngo uzampe akantu nitubona dutunguye agarutse, sibyo? Ihangane, ihangane rwose, ni umuntu nk'abandi. Ntabwo ari agaciro. Nawe hari ibibazo ushobora kuzahura nabyo ugafashwa n'abandi batari twewe. Ihangane rwose, ihangane, kandi urakoze kuba umwakiriye. Ibintu ni umutekano ubu ngubu, gusa ndabizi ni intonganya nyinshi, ariko ntabwo byoroshye. Ese ni ibiwanzaniye? Ihangane, bizarangira. Ese bizarangira? Bizarangira, situmuha amezi 4. Amezi 4 azarangira. Bara amezi 4. Ihangane pe, kandi umbabarire, nanjye nshyira mu gaciro. Reba ukuntu yarangiza. Ihangane pe, nayibonye yakuhemukiye, yakubangamiye, ugoza ryanjye rwose. Mpobera umbwire nanjye ko mbabariye, sibyo? Umuhaye amezi 4, uyu mukino ndaza kuwukina neza. Wa mugore we, ngiye kukwereka ko ndi umugore mukuru muri uru rugo. Ibyo kuba nabyara wese ubwe n'iki kubyara, ari njyewe, ari umugabo, nta n'umwe bivuze kwipimisha pe. Nabwirwa n'iki ufite ikibazo? Ariko ndaje muhangane nawe ubone Loveness wa nyawe, nta soni. Loveness, Loveness. Mwambaza icyo? Ariko wowe ntabwo mwashyizemo hano ngo ari wongere. Umva kandi ko numva ugifite agasuzuguro, eh? Ko se wa mugore we none ako gasuzuguro nakiki? Umva we, hari ibyo nshaka kukubwira. Ntabwo wankingiranye se? Kanga ukingurire nyine tuvugane, ufite byawe utangiye kunkingirana se ari wowe vuba. Ntankingurire. Kingura nyine ubwo ngubwo se imu ukora Imana nyagasani. Egera hano nkubwire. Mushaka iki se noneho? Mungambaniye bingana iki? Ntabwo tukugambaniye, kuko ntabwo tugiye kuguhitana. Bamubwire ibyo ngiye kukubwira, urabyumva? Mbwira nyine, ndi bwumve. Uje muri uru rugo wasanga undi mugore, yego. Ikintu ugiye gukora ukagenderaho ni ibintu bibiri: guca bugufi muri uru rugo, ukagendana na mugenzi wawe neza, mukamera nk'abavandimwe, yego. Uri kubyumva? Ntabwo uri kubyumva? Ndakumva. Mbo icya kabiri, kujya mwuzuzanya muri byose nk'abantu bari mu rugo rumwe, yego. Ibyo urabyemera se, cyangwa biri guca mu gutwi kumwe bigahinguka mu kundi? Ndi kukumva. Uri kunyumva? Niba ubyemeye rero, twaguhaye amezi 4, kandi witwaye neza amezi 4 yanarenga. Ntabwo bishoboka. Arenga ajya he? Amezi 4? Kwanza ngiye no kubihindura. Kandi witwaye neza amezi 4 yanarenga. Ntabwo bishoboka. Arenga ajya he? Amezi 4? Kwanza ngiye no kubihindura. Nari nakwihanganiye ngo chéri, no. Kera mu gutuza, ariko Uribuka uburyo wanzanye hano? twari Ariko tubimwemereye ko ntabwo bishoboka. Ntabwo twari tubimwemereye. Ndagukunda, urabizi, ariko nonaha ndumva byose bisubiwemo. Oya, ntangane, ntangane. Uragenda? Mufashe. Uragenda? Mufashe rwose. Navuze ngo Mufashe, ariko mwumvikane. Navuze ngo ntabwo bishoboka. Mwumvikane. No, ngambwira uburyo turi bubyumvikane. Uragira ngo twumvikane gute? Mbwira uburyo ushaka ko twumvikana. Ntabyo nshaka. Ko bakubwira Nagende. ugahemeka iminwa, ko bakubwira ugahemeka iminwa, kandi Cyangwa urashaka kuba hano? Kandi urarwisenyera. Ariko reka nkubaze, nabubashye buriya mugira ngo njye Loveness ntabwo nkiri wa wundi di. Loveness ndacyari wa wundi. Jackie nabwiye ngo yitwa Jackie, sinzi, sibyo? Ko nitwa Jackie, amazina yanjye ni nakuri. Okay. So buriya mwabonye mumbwira ngo njye kuryama hariya mu cyumba, ngo kindi icyumba cyanjye nkakiguharira, kugira ngo ni uko wenda, Ariko kugeza ubu ngenda atuje imbere yawe nk'uko abikubwira. Urareka ayo mezi 4 nyahamare, turebe ibyabo. Urumva ubishaka? Noneho ushaka kuba uhanganye nanjye? Kugeza ubu ntabwo aricyo ngamije. Ushaka ko twumvikana, turumvikana, sibyo? Nutabishaka kandi nabyo biraba bibi. Ndabona ushaka ko duhangana. Niba ushaka ko duhangana rero, kenyera ukomeze, ndaje nkwereke urugamba. Icara hano, icara. Mana ya he, karibu iwanjye rwose, bampaye agatebe iwanjye. Ariko ntabwo ari iwawe, uranabizi. Kandi none se niba ari iwawe wahataye ujya he? Kuki utakomeje ngo ururwanirire niba rwaba urwawe? Rimwe na rimwe rero buriya hari igihe abantu tunyaga ibyacu, ariko ntawamenya, nta kintu kitagira impamvu na kimwe. Niyo mpamvu rero ugomba nibura kwihangana ayo mezi 4 bavuze ngo tubane hano, kwihangana tukayabona. None se ushaka kuhabura iki? Nga twemere ko ayo mezi 4 bayaguhaye, urabura iki? Mbwira, uraba ukora iki? Urabura iki hano muri uru rugo? Ntabwo barakwirukanye. Wakemera nkaba ndi nk'umugaragu wawe, hari ikibazo? Waba ushaka kuba umukozi, uzajya baguha iki? Nzaba Ibiryo? umukozi wawe. Bazaguha ibiryo ariko? Ca nabyo nta kibazo pe, nzabyishimira. Wow. Okay. Noneho uraza se ukuntu ugiye kugenda? Uhamagare chéri aze nawe abyumve neza uburyo ugiye kuba hano, siko bimeze se? Ariko ye, uriya mugabo wanjye waragiye umuhindura ikintu kiri aho ngaho, wamugiriye kwa ba nyogokuru bawe na ba sogokuru babandi, eh? Uragenda baguha utuntu, mbese buriya ntabwo ari ku byo tuvuga hano. Wamugize ikintu kiri aha ngaha kikijunjame, mbese bara ntabwo ari kutwumva. Maze abarozi ntimutana no kumenya ko n'abandi baroga. Jewe ndi umugabo wanjye, ntabwo bishoboka, nta n'ikintu nigeze nanamukorera. Okay, ngiye kuba hano nk'iki, nk'umukozi. Reka nze muzanire ibiryo byacu, kandi nzi neza ko biri bukemuke. Ntiwumve umukozi. Uko bigiye kugenda se? Numva ikibazo cy'abagore. Ntabyemeye. Wagira ngo Yaramvunese. twaravumwe. Madamu. Madamu ni umukozi, yabyemeye. Ni umukozi. Kemure. Ubu ikibazo cyarangiye, ni ukuvuga ngo ugiye kuba umukozi hano muri uru rugo. Ubwo se mu guhemba mwabyumvikanyeho? Ni icyo azajya arya. Baba, Natabyemera byihoreye yigendere. nawe wabyemeye ko ari ibiryo. Nta kibazo mfite. Nta gihe kizagera ngo ushake guhembesha utujyane mu bayobozi. Okay, wabimwemereye wowe. Azajya arya, sinamenya ibiryo ngo mbimarishe iki. Ariko azajya anafura. Ni akazi ka hano mu rugo kose niko ashinzwe. Ariko nawe ujye umuruhura gake gake, umufashe. Amashu, breakfast yawe ya mu gitondo niwe ugomba kuyimenya, kandi buri munsi uko twegeranye n'ameza akabanga ntikabure, cyane ko n'urusenda rwari rumaze kunca intoki. Wenda kubona udashobora gutegura urusenda cyane, ubwo nyine rwose niba ugomba kugira gute kubimenya, cyane ko mbona, ndabona ufite n'isuku, usa neza, ntacyo. Heza chérie, sinabikubwira ariko ko agira isuku. Ah, ceceka. Ni ibintu bye. Oya. Cyane ko nzi n'ibyo Kofi akunda, nta kibazo. Ariko wibuke ko ndi nyakobosha. Ndabyemera. Ngajya gutegura ameza rero. Korana umutima ukunze, abizi muzumvikana kandi bizarushaho kugenda neza. Bamushiremo uzajya guteka. Ahubwo bumwereye umukunzi wanjye, nta kibazo. Nzane nk'akandi ka mbere. Nk'akandi kumwereye umukunzi wanjye, nta kibazo rwose, tunywanemo. Cheers. Ishema ryacu. Nta kundi waduhaye mbere rwose, tugiye kunywa inzoga. Tugiye kuzima. Wowe nta n'umuntu uri bubone agucyura, ahubwo nanjye niwe ntaya kibaretse. Ariko uyu musisitara, ariko bwiza nta magana ufite, ubu ntiwanakanywa koko? Oya pe. Eh, ntabyo ushaka? Ntabyo nshaka. Umukunzi yawe, icyo nkundira abakobwa bafite umutima. Ntabwo yabyanze nyine, yabyanze rwose, wagiye. Waba utwiciye imibare. Buriya rero mfite umuryango, ariko sinjya nkunda guteretana n'abakobwa ngo bashobora kuza kuhansanga bikaba ibindi bindi. Ibyo bintu by'imiryango uba uri kuzana ntabwo ari byo pe. Tube tumagana, ariko nta n'ibyo nitayeho. Oya, ntiwongere kubigarura, ntabwo bishaka. Mwacu ni muri kwe nta. Oya, ntiyongere. Ntabwo bapfa kutubona. Sabonye ko ari igipangu, turakukingurira, ninjira twongera tugafunga. Kiriya se? Rero igipangu nabi. Yagera. Ngo nanjye nzakubona. Yore. Ibintu byanyu muri kuzana hano rero, aka kabari nari nagakunze, ariko muratuma ntazagaruka. Oya, uzagaruke, uzagaruke. Muratuma ntazagaruka pe. Pe. Ntabishimiye none, ndanywa ngo nawe urashaka, nanywa nawe ngo urashaka. Yewe mba nubwo nkunda ibintu by'inzoga cyane, nta kibazo. None ubundi ntabwo uzi gusa ariko. Ntabwo ngiye kunywa inzoga pe. Uko zaboneka filime neza kurangira ndasubira. Mwiriwe. Nkaba nari. Aka gafilime turi kureba hariya nikaza kurangira ndakwereka. Kisi kono. Ni make. Kisi kono 400 yonyine. Ni make cyane, ntabwo bihenda mama. Abahera. Yewe, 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 yewe! Ntangiye kunanirwa, ntangiye kunanirwa. Mu kanya se? Akanya se kunanirwa ikiwa? Inzoga iraryoshye rwose. Sakuza ngaho ikasika kumwe n'amagako. Bite sister, uraje dutware natwizanira ntacyo. Uraje natudusangiza. Si umugabo w'aba bagore koko! Ariko abagabo b'iyi minsi we, reka ntugende mbibabwire. Ujye ugura ibibanza usubize ushatse. Se kutavuga bite? Ndabona kari gushiramo. Kureba kandi nta kibazo. Aho kari gupfundura. Mana yanjye we, mbega abagabo b'iyi minsi we! Ariko mana, abagabo b'iyi minsi kuki bananiranye? Urasa ko koko ni sawa. Uzi wa mugabo wawe mubonye hariya kuri kariya kabari ari kumwe n'ikindi gikobwa cy'ikirayi, bari kunywa amacupa abiri, reka sinakubwira niho bari. Uravugisha ukuri? Yego, mana yanjye. Umugabo wanjye? Niho ari, niho ntabwo yicaye, niho yicaye. Ntabwo byanabyihanganira dore we. Se muri bande? Ko muko? Muri bande? Ndakubaza. Muri bande? Wowe mbwebwe yirirwa dupfira hariya mu rugo, kumbe araza akiza kureba abana batoya. Wowe urinde ni chéri we, ni chéri wanjye. Nawe ushaka kubaza uburare. Bababwire ushaka kumugura, ushaka kumugura mundekure. Umva we, uretse ngende ifate uburare mbwirirwe buri hano mu kabari, dore ikintu agaragaza mugira. Ibyo ni ibyanyu sha. Ni ibyanyu. Erega arimo aranywa nta n'ubwoba. Umva rero, umva, umva, retse. Ugumane n'uwo wanyu. Wowe nta n'isoni ufite. Muzongere gusomana sikabatezeze nk'akabuye musohoke. Muzongere mu kabari mugende. Mugere muzagera mu kabari. Mugere mujya kuganira hirya. Mugende, mugende. Umva mugakubite. Kandi akungurira, arajya kungura akabyara. Mumwice, mumwice. Bakubitira wandaye. Bakubite. Bakubite. Muramwishe. Muramwishe. Nashaka wese cyari cyanasinze. Utece umuntu ariko. Utece umuntu. Batica umuntu. Utece umuntu. Utece umuntu. Bangura inzoga karabyanga yo mukica wumva. Yari yifujije. Murica umuntu. Utece umuntu ariko. Utece umuntu. Iyi ni inshoreke yiwe, bakubita yiwe, ni inshoreke, ni inshoreke, bakubita, bakubita. Nta n'isoni. Ibi nibyo nari ntegereje. None ngo umuntu arapfuye. Navukiye kurona njye uzi ko nashatse. Akazi ndabona kagereye. Awukora neza pe. N'ubundi. Ngiye kujya ku kazi rero. Uzi ko mwamaze kumvikana, musigaye mwumvikana neza. Ariko mba mbona wagira ngo wihebye, kandi ubwo sinabazanye mu nzu nziza kugira ngo mube muri ahantu heza mwumvikana, nta kibazo, nta bintu by'amashyari, nta n'amahane, mwisanzuye, sibyo se? Si heza abana. Nigeze mbigayama. Kuvugira hejuru se Ese kuba kandi ufite amaganya? uvuga nabi. Ntabyo nagaye. Wabuze iki? Ntabwo urya? Wabuze iki? Se ntabwo mwatetse? Ntabwo ari we uteka. Nkunda kumbaza ngo ntabwo twatetse, ntabwo ari we uteka, ko mba mbona yihebye. Urateka Yegamye ku nk'ubu. mukoropesho wajya mu ntabwo. Rero niyo mpamvu utangiye. Nkurigeze mbigayama, urajya uvuga neza ukaniga no Ntabwo kuvuga. ntabwo bamubwiye nabi. Nahuriye he nawe se? Bahuriye nawe se? Ntabwo muhurira hano muri salo? Duhurira muri salo se? Ndarana nawe? Muri salo ni mu cyumba se? Nawe jya umbabarira. Ariko nawe ntabwo woroshye. Kose ntiyoroha, ntoroha. Ubu ngubu avuye mu byo yakoraga aje guhagarara aha ngaho usanga iki? Wa muramukazi wanyu se ari hehe? Mukaneza se? Eh, Mukaneza arahari ma. Ko mbona mwese muza? Kane. Eh, nawe mbona ndagushaka. Banguka, dore ko nawe wagira ngo ugenda mu nyanja. Ndabona baramukazi. Ese uyu nguyu wari gukuba wakubuye na hariya, reba. Kandi Reba mugashingira. ukuntu yumanye n'umweyo. Ntukajya nawe ukora. Igihe nahereye nkura ntabwo twahise. Mubanze. Gusa aha harasa gutya. Ako se chéri, reba nese hano bavuga ko ashinzwe iki? Reba hano ukuntu hasa. Do hano gusa hakagombye kuba hasa gutya. Reba amafanta wayabaye hariya. Arayikorayo. Njye muhagahenge se muba mwakoze, muba muri aho, muba muri mu magambo, muri mu dutiku tudashira, ubundi muba muri mu Ese Wabonye abakozi babiri? Simbona bigeze. Ahari wabonye abakozi babiri hano muri uru rugo, madamu. Aya, ntimukaryame, mujye mufatikanya Uri imirimo. umwamikazi. Mujye mufatikanya imirimo. Nawe wabonye nta mahoro ugira. Ngaho mbwira. Twakoze, tujya kuvoma, turateka, ibyo bintu byose twakoze. Mura murasa neza, muba mwariye, Itonde, mwanyweye, wivuga amagambo mwaza menshi mukaza nawe se. kumagana. Kandi uyu nguyu ntabwo mumureba hano, simuzi se? Chéri, uretse mbanze mubwire. Uyu ni mushiki Mukaneza. wanjye. Ndabizi, njye ndamuba, ariko ntabwo ajya anyubaha. Ako mbona yisanzura kuri uyu. Amwisanzuraho nyine, niyo mpamvu batajya bamama. Wowe ntabwo woroshye. Ntabwo noroshye gutya. Ntabwo ubwo woroshye. Ubwo ntabwo noroshye. Kandi ndabona Kuri amazi. Kuri Kuri amazi kano kanya. Ntabwo ariko. Nese ubu ni he ntabaha agahenge? Humura. Nese murira nabo? Ntabwo nakubwira nabi, ariko mujye mwubahana. Njye ndabubaha, ariko Gusa iyo ngiye musigara Nese muryamye. Erega aratureba Nese ubu akabona njye twacecetse, ahari wenda akumva ko agomba ntabwo nese njye ntabwo nirirwa nkora, ntabwo nirirwa nazi. Ngo mbabwire, ndumva amagambo ari menshi, gusa icyo mugomba kumenya, mugomba kumwubaha, namwe ubwanyu mukubahana. Njye ntabwo mba nagize. Ngaho reba ukuntu yaje akamusuhuza, agasuhuza, ntabwo ugeze ubona nsuhuza. Ngaho mbwira ikintu, ngaho mvugira imbere ya musaza. Ubwo mureba igitsura. Njyewe nta kintu ko nawe pe. Sigara amahoro, nta kuryama. Sister wanjye mwubahe, ariko nawe ntabwo mvuze ngo ntukabubahe, nawe ujye ububaha. Hari ikindi kintu se ukeneye kumbaza? Isukari ni ngombwa, ariko ni ngombwa kuko maze n'iminsi koko nta sukari nzana muri uru rugo. Hashize igihe kinini, ariko namwe mugerageze kuyinywa neza. Reba igihe mubimba. Reka turi abantu bakuru, nubwo turaba mu mwiryane, ariko turagerageza, ntabwo tujya gusesagura. Ndareba uburyo ngera hariya kuri butike. Mubwire bayohereze. Ayiboherereje rwose. Wirirwe rero. Sawa, akazi keza. Ikibazo cyawe. Rega nawe nta kibazo, nta kibazo, ntukagire ikibazo. Hirya ku kazi udakererwa. Ntimbura rata, ntimbura, sister wanjye. Akazi keza. Bye. Gusa Murakoze. ukomeje kumpamagara. Namwe musigare amahoro. Jya gukomeza gukora. Byashinze urufunguzo rushyize hejuru. Ndaje bikora nawe nta soni. Hano haba hasa ngo nawe. Aha, ujya gukora mu nzu. Lovely. Lovely. Eh, Ako si ugiye mba ntuhamagare, ntabwo uba wumva. Nari ndi mu gikoni. Urumva nahamagaye inshuro zingana gute? Nakwitabye ariko. Mba ndashaka kujya koga. Shyira amazi mu ibase njye koga. Nta kibazo. Ngiye kujya ku kazi kandi nakerewe, kugira ngo. Nta kibazo. Ubabareye se. Shagira vuba, uri kuninza. Kanyagusukire. Shagira vuba, nakerewe. Nta kibazo. Ndabona nakerewe kuko ari ndi burare ijoro. Ariko se uretse gato. Uri kumbwira? Uretse nkubaze. Eh. Iyo basi irasa gute usutsemo kutayogeje? Ariko se reka nkubaze aravuye. Ubundi bite byawe? Ariko nanjye nakugorewe no kwikwiba. Wangorewe. Gusa ubundi nawe Wangorewe. ubona ibintu byose Reba iyi narabyogeje. basi ukuntu isa. Ubona ibintu byose Wanagiye narabyogeje. noga umwanda. Ibintu byose narabyoroheje, ariko neza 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 wanze ko tumvikana. Unama hano. Urabya nzabigenza. Unama hano nawe. Urebe urebe. kubona ari umwanda uri. Umbwiye ngo ngutegurire amazi yo koga, ugasanga nguteguriye mu ibasi isa gute? Reba aya mazi ari nkawe, reba uburyo asa. Mana yanjye, kuko nk'ubu koko nzabigenze. Aya mazi urabona Nk'ubu agiye nzabigenze niko. Unama hano urebe. Reba, reka ngiye nkubwire rero, ntabwo ngewe nawe ntabwo byaba. Genda ujye kuyogera. Akira nawe. Isubiranyeho amazi koko yakoze iki? Nyabozane nawe nyakumene. None se ubu yari yakoze iki? Genda, genda. Yari hari amazi yose, ndebera nuko. Kuba nawe ungabanyeho amagambo, njyewe ndi umunyamwanda. Musaza wanjye. Biriya base. Musaza wanjye, kuko aje agasanga ibi bintu bimeze gutya koko. Ceceka. Ese ubwo wagiye ureka ko hari uko tuba tutagize, hari ikintu na kimwe tuba tutakoze? None urakora iki? Kigikize nyine, nta Reba kindi nawe, nakora. reba iriya base. Ihangane, ihangane, nta kundi nyine. Usana kuko twakoze. Jack ni umugome. Jack ni umugome. Njyewe bino bintu ntabwo nzabyihanganira, nzabibwira mu rugo. Musaza wanjye Jack, kugira ngo ageza buri munsi atumenaho amazi, nta Mugabanye kintu urusaku aho ngaho, muri gusakuriza abaturanyi. Osha, urabona igihe mwahera. Ihangane, kamufashe ujye kubikura. Mugabanye, ntegurira andi mazi mu ibasi isa neza, ntabwo ngenda ntuzi. Urandebera, ni ukuri ibintu amukoreye, umva, nzabibwira mu rugo, ntabwo nabyihanganira. Ihangane. Ibi bintu biraza gusubirwamo, turaza kubimenya.